Ubwonko bwa muntu ni igice gitangaje kigizwe n'ibice bitatu by'ingenzi bigenzura imikorere y'umubiri. Aha twavuga gusobanura amakuru, ubujijuke cyangwa intelligence, guhanga ibintu aricyo twita creativity, imbamutima aricyo twita emotion. Kubika amakuru ni bike muri byinshi ubwonko bukora. Ubwonko buba mu mutwe. Ubwonko bugizwe n'ibice bitatu aribyo cerebellum na brainstem. Nibyo, wabyumvise neza. Tugiye kubabwira ku bwonko. Njye nitwa Elisa, ndabashima kuba munkurikira none bahaye ikaze. Ubwonko bwakira amakuru biciye mu bice bitanu bizwi nk'ibyumviro by'umubiri, ari byo kureba, guhumurirwa, gukora ku kintu, uburyohe no kumva. Ikindi kandi, ubwonko bufata amakuru yinjiye mu mubiri, bugatanga igisobanuro kandi bugashyira ayo makuru mu bubiko bw'igihe gito cyangwa kirekire. Ubwonko bugenzura kandi bukayobora ibitekerezo, kwibuka, imivugire, imigendere y'amaboko n'amaguru ndetse n'imikorere y'ingingo byinshi z'umubiri. Reka turebe hamwe imikorere y'ibice bitatu by'ingenzi bigize ubwonko. Ni nabyo ngiye kubabwira uno munsi. Ibyo bice ni cerebellum ndetse na brainstem. Cerebellum ni igice kinini cy'ubwonko nacyo kigizwe n'ibice bibiri, icy'ibumoso n'icy'iburyo, cyangwa icyo bita left and right hemisphere. Cerebellum ikora imirimo ikomeye cyane. Aha twavuga nk'iyo ikoze ku kintu, ubwonko bugusha gusobanukirwa icyo ari cyo, nicyo twita interpreting touch. Ikindi kandi, iki gice kandi kigira uruhare mu kureba, kumva ndetse no kuvuga, imitekerereze mu mbamutima cyangwa icyo twita emotion, mu myigire ndetse no kugenzura neza imigendere cyangwa icyo twita movement. Nibyo, reka turebe na cerebellum. Cerebellum, iki ni igice kiri munsi ya cerebellum. Imimaro yacyo ni uko gihurizwa hamwe imikorere y'imikaya y'umubiri. Iyo mikaya igifasha kubungabunga icyerekezo washyizemo igice runaka cy'umubiri cyangwa icyo twita posture and balance. Ntabwo ari byinshi tuvuga kuri cerebellum. Reka tujye kuri brainstem. Brainstem yo ihuza cerebellum ndetse na cerebellum ku gice cy'ubwonko kiba mu rutirigongo kizwi nka spinal cord. Aha ifasha mu mimaro y'ikora cyangwa automatic function. Aha twavugamo nko guhumeka, gutera k'umutima, ubushyuhe bwo mu mubiri, gusinzira no gukanguka, igogora, kwitsamura, gukorora, kuruka no kumira. Ibyo byose ni imimaro ya brainstem. Nk'uko twabibonye hejuru, cerebellum ifite ibice bibiri, icy'ibumoso n'icy'iburyo. Ibyo bice bihuzwa na corpus callosum kuko ikura amakuru mu gice kimwe ikayajyana mu kindi gice. Buri gice kigenzura igice cy'imbusane yacyo. Urugero, igice cy'ibumoso cy'ubwonko kigenzura igice cy'iburyo cy'umubiri. Bivuze ko iyo igice cy'ibumoso cy'ubwonko kirwaye stroke, igice cy'iburyo cy'umubiri nk'ukuboko n'ukuguru kuri icyo gice cyo kirwara paralysie. Ibyo bice byombi, ibumoso ndetse n'icy'iburyo, ntabwo bihuje imimaro, birumvikana. Muri rusange, igice cy'iburyo, left hemisphere, kigenzura imivugire, imyandikire, gutanga gusobanukirwa n'ibintu runaka ndetse n'imibarire, naho igice cy'iburyo, right hemisphere, kigenzura imihangire cyangwa icyo twita creativity, ubushobozi mu bintu, ubuhanzi cyangwa icyo twita artistic n'ubuhanga bwa muzika. Ikindi ni uko igice cy'ibumoso kiganza mu kugenzura imikoreshereze y'ibiganza n'indimi ku kigero cya 92 mu bantu. Mu bice by'ubwonko by'inyuma imbere harimo ibindi by'ingenzi cyane. Muri byo twavugamo hypothalamus, thalamus, pituitary gland, pineal gland ndetse n'ibindi. Gusa munyemere mbasobanure muri make ibi bice. Hypothalamus yo igira uruhare mu kuringaniza ubushyuhe mu mubiri. Urugero, nk'iyo ushyushye, umubiri wawe wumva harimo ubushyuhe butangaje, nta kindi rero hypothalamus ikora usibye kwita iringaniza bwa bushyuhe, ikabushyira ku kigero gikenewe. Ikindi kandi, hypothalamus buriya akenshi kumva ushonje ndetse n'ibindi, buriya ni hypothalamus ibikora byose. Reka tuvuge no kuri thalamus. Thalamus igira uruhare mu kumva ububabare, attention, kuburira umubiri ndetse no gufata mu mutwe. Reka tuvuge no kuri pituitary gland. Pituitary gland ihujwe na hypothalamus y'ubwonko na pituitary stalk. Iyi pituitary gland ikunze kwitwa master gland, igenzura gland ishinzwe gutanga imisemburo mu mubiri, cyangwa icyo twita endocrine gland, ariyo itanga umusemburo ushinzwe kwita ku mikurire n'imikoreshereze y'imyanya ndangagitsina, ariyo ituma amagufwa n'imyakura bikura. Reka nsoreze kuri pineal gland. Pineal gland yo igenzura umubiri mu buryo bw'imisinzirire, bitewe n'uko ifasha mu gutanga umusemburo wa melatonin ugira uruhare mu gukora ibitotsi. Reka nsoreze ahangaha. Ubutaha tuzababwira uko ubwonko bubika amakuru. Uyu munsi twibandaga ku bice bitatu bigize ubwonko, ari byo cerebellum ndetse na brainstem. Ndabashimira kuba munkurikira. None njye wabibagezagaho na Elisa, ndabashimira.